Mbahaye ikaze nanone bakunzi b'umuyoboro Umuco TV, mbashimiye kandi ko mudahwema kudukurikirana. Uyu munsi muri kumwe na mwarimu Samuel. Ubwashize twarebeye hamwe ikinyazina nyereka, ibikiranga ndetse n'icyo ari cyo muri rusange. Tureba n'ingero nyinshi zitandukanye, tureba n'ibyiciro iki kinyazina kibarizwamo. Muribuka ko twasanze ko ari bitandatu. Uyu munsi rero tukaba tugiye kurebera hamwe intego y'icyo kinyazina. Nimujye kure kandi mwegereze udukayi n'udukaramu hafi kugira ngo dukomeze. Dutangira rero tudatinze turebe intego y'ikinyazina nyereka, turagenda tureba buri cyiciro kuko intego z'iki kinyazina ziratandukanye bitewe n'icyiciro kigiye kibarizwamo. Tugiye gutangira rero tureba intego y'ikinyazina nyereka kibarizwa mu cyiciro cya mbere cy'iki kinyazina. Icyiciro cya mbere cy'iki kinyazina rero, mbere na mbere kigira uturemajambo duteye dute? Ni ukuvuga ngo uturemajambo tw'iki kinyazina ni dutatu, ari two tuhe? Ari two indomo, nk'uko muri kubibona aha ngaha, ni indomo, indangakinyazina ndetse n'igicumbi cyihishe. Utu ni two turemajambo tw'iki kinyazina nyereka cyo mu cyiciro cya mbere. Ese turagisesengura dute, bimeze bite? Reka twihute turebe ingero, turagenda tureba urugero dushakamo icyo kinyazina, hanyuma tunagisesengure dukurikije mu by'ukuri uko gisesengurwa. Urugero rwa mbere, aba bana babyinnye neza. Aba bana babyinnye neza. Witegereje urasanga ko ijambo rifite ingingo yo kwerekana ari aba. Aba bana babyinnye neza. Iki kinyazina nyereka reka tugisesengure turebe. Dufite ijambo aba, niryo tugiye gushakira intego cyangwa se uturemajambo. Mwitegereze kugira ngo mutahure neza uko iki kinyazina gishakirwa uturemajambo. Twagiye. Dufite indomo yitwa a, tukagira indangakinyazina ba, hanyuma igicumbi kirihishe ntikigaragara. Iyo igicumbi kitagaragara rero umwanya wacyo usimbuzwa aka kamenyetso mubona hano. Ngira ngo mwabibonye. Reka turebe urugero rukurikiyeho. Izi nka zirashishe. Izi nka zirashishe. Witegereje neza ukurikije kandi uko twakize, waza gusanga ko ijambo rifite ingingo yo kwerekana ari izi. Izi nka zirashishe. Reka dusesengure. Dufite ijambo izi, niryo tugiye gushakira iki? Uturemajambo. Izi. Mu gusesengura wibuke ko iki kinyazina cyo mu cyiciro cya mbere kigira uturemajambo dutatu, ariko kamwe muri two kitwa igicumbi cyihishe, utundi ni tubiri. Biroroshye kandi kutubona. Ubwo dutangiye gusesengura twabona ko i ari indomo, hanyuma zi ikaba indangakinyazina, hanyuma hagakurikiraho cya gicumbi gisimburwa na kariya kamenyetso, bisobanuye ko cyo kirihishe. Urundi rugero, aya magi ntuyamene. Aya magi ntuyamene. Aya kadusesengura. Aya niryo jambo dufite tugomba gushakira Intego ni a y'indomo, tukagira ya y'indangakinyazina ndetse n'igicumbi cyihishe nk'uku nguku. Murabona ko biroroshye cyane, ntabwo bigoye. Reka twihute turebe urugero rwa kane. Aha hantu hera imboga rwatsi. Aha hantu, aha mu gusesengura nabyo biroroshye, ngira ngo inzira mwayibonye ko ari ya yindi. Dufite ijambo riteye ritya, hanyuma a ya mbere ni indomo, dufite h yitwa indangakinyazina ndetse n'igicumbi cyihishe. Nguku uko basesengura ikinyazina nyereka cyo mu cyiciro cya mbere. Reka tunyarukire ku cyiciro gikurikiyeho cya kabiri. Icyiciro cya kabiri cyo cy'iki kinyazina nyereka kigira intego igizwe n'uturemajambo tubiri gusa. Akambere kitwa indangakinyazina, akandi kitwa igicumbi. Murabona ko kiroroshye cyane, ntihazagire uwo cyongera kugora. Uragira ikibazo kuri iki kinyazina anyandikire muri komenti ambaze, cyangwa se nimba hari n'inyunganizi ayandike muri komenti hasi y'iyi videwo. Reka twihute turebe ingero kugira ngo dutangire dusesengure. Namwe muzambare nka bano bageni. Namwe muzambare nka bano bageni. Ijambo rifite ingingo yo kwerekana ni irihe muri aya ngaya? Bano. Niba wahisemo bano wagikoze. Reka dusesengure. Muribuka ko turi gutangira ikinyazina nyereka, twasanze ko icyiciro cya mbere cy'ikinyazina nyereka kigira igicumbi cyitwa no. Murabona ko biroroshye cyane. Ni uguhita mfata ririya jambo nkarigabanyamo kabiri, kuko igicumbi ni no, hanyuma igisigaye ni indangakinyazina. Kandi mwamaze gusobanukirwa ko iki cyiciro kigira intego igizwe n'uturemajambo tubiri, ari two indangakinyazina ndetse n'igicumbi. Twihute. Dufite ijambo bano. Bano. Bano twagiye. Ubwo indangakinyazina ni ba, hanyuma igicumbi cyo ni no nk'uko twabibonye. Nkabona ko biroroshye cyane. Urugero rwa kabiri, tuno dukwavu ni duto. Tuno dukwavu ni duto. Niba wabonye ko ikinyazina nyereka kiri hano ari tuno, uri mu nzira nziza, turimo turajyana neza cyane. Reka tugisesengure. Tuno dukwavu, tuno dukwavu ni duto. Dusesenguye twabona ko tu ari indangakinyazina ndetse igicumbi kikitwa no. Ntabwo bigoye cyane, biroroshye, biroroshye nko kunywa amazi, niko twajyaga tubivuga kera iyo twahuraga n'agasomo koroshye cyane. Ariko nanone kuba koroshye ntabwo bivuga kugatesha agaciro cyangwa kutagakurikira, kuko gashobora kugucanga uramutse utagakurikiye neza. Uyu ni wo muvuno rero, reka dukomeze ku rundi rugero. Mureke ano magi ashye neza. Wasanze ikinyazina nyereka ari ikihe muri aya magambo? Niba wasanze ari ano, turi kujyana neza cyane. Twihute dusesengure. Ubwo nk'uko tubibonye, ijambo ano niryo tugiye gusesengura, hanyuma dufite igicumbi cyitwa no, igisigaye kikaba ari indangakinyazina. Ubwo ni A y'indangakinyazina ndetse na no y'igicumbi. Aha twihute dukomeze ku rundi rugero. Buno buro bureze bukwiye gusarurwa. Niba wasanze ikinyazina nyereka ari buno, uri mu nzira nziza. Tugisesengure. Buno, buno, buno buro bureze bukwiye gusarurwa. Hanyuma indangakinyazina ni bu, hanyuma igicumbi ni no nk'uko biri kugaragara aha ngaha. Nguku uko basesengura ikinyazina nyereka cyo mu cyiciro cya kabiri. Menye neza ko gifite igicumbi cyitwa no. Naho icyo mu cyiciro cya mbere cyo nk'uko twabibonye gifite igicumbi cyihishe, ni kuriya. Reka tujye ku cyiciro gikurikiyeho. Icyiciro cya gatatu rero wakwibaza uti ese cyo giteye gite? Ngira ngo niba ubyibuka neza, iki cyiciro cyo kigira igicumbi cyitwa o. Hanyuma rero kigira uturemajambo dutatu. Iki kinyazina cyo mu cyiciro cya gatatu kigira uturemajambo tungahe? Dutatu, ari two indomo, indangakinyazina ndetse n'igicumbi. Aha ngaha muhitegereze neza, muhakurikire, kuko ibyiciro bibiri bibanjije nta mategeko y'igenamajwi byari bifite, ariko iki cya gatatu cyo gifite amategeko y'igenamajwi. Niyo mpamvu muri bukurikire. Ikibazo muragira muze kunyandikira muri komenti. Twagiye, reka turebe ingero. Izo ndirimbo ni iza kera. Izo ndirimbo ni iza kera. Ngira ngo aha ngaho ntabwo mugifite ikibazo cyo gutahura ikinyazina nyereka mu nteruro. Niba wasanze rero ari izo, waragisobanukiwe. Reka rero turebe intego. Intego ya ririya jambo izo, izo, intego y'iri jambo izo niyo tugiye gushaka. Hanyuma ngira ngo urabyibuka ko twabonye ko gifite uturemajambo tungahe? Dutatu, harimo indomo, indangakinyazina n'igicumbi, kandi igicumbi kikaba ari o. Ubwo icyo dusigaje kureba neza, kuko indomo n'igicumbi birigaragaza, ahubwo indangakinyazina ni iyihe? Reka turebe. Dufite i y'indangakinyazina, tukagira zi y'igicumbi, ndetse tukagira na a. Dufite zi y'indangakinyazina ndetse na o y'igicumbi. I ni indomo, zi indangakinyazina ndetse na o y'iki y'igicumbi. Utu ni two turemajambo tw'iki kinyazina nyereka cyo mu cyiciro cya kangahe? Cya gatatu. Reka turebe amategeko. Ese ni ryari mu byo twakoze hagomba kuzamo amategeko? Twitabaza amategeko byagenze bite? Ni igihe mu ntego yacu hiyongeyemo akantu gatuma tutari busubirane ijambo twari dufite mbere, twari dufite izo. Ariko dusesenguye twabonye ko ari izo. Ubwo twegeranyije rino jambo rero twaza kubona iki rero? Twaza kubona iki? Reka turebe. Turamutse twegeranyije twabona izo, kandi mu by'ukuri ntabwo ari ryo jambo dufite. Bivuze iki? Bivuze ko hari akantu, ni inyuguti yiyongeye mu zo twari dufite mu ijambo ryacu. Niba yiyongereye turitabaza itegeko riyivanamo. Niba yabuzemo bitewe n'impamvu, bitewe n'uko karemajambo kakozwe cyangwa se gakorwa, ubwo turitabaza itegeko riyizanamo mu gihe yabuzemo. Niyo mpamvu haza amategeko y'igenamajwi. Reka turebere itegeko ni irihe. Ni iri ngiri rigira riti: i, iriya i mwabonye ko ariyo yajemo itagomba kubamo, iyi i irahinduka iburizwamo iyo iri imbere y'inyajwi. Ngiri tegeko. Itegeko rivuga ko i iburizwamo iyo iri imbere y'inyajwi. Reka twihute ku rundi rugero. Icyo giti ni kirekire. Icyo giti ni kirekire. Niba turi kujyana ukaba wabonye ko icyo ari cyo kinyazina nyereka, turimo turajyana neza. Reka twihute tugisesengure. Hanyuma dufite ijambo ryitwa icyo, ari ryo tugiye gushakira iki intego icyo. Hanyuma turabona iyi y'indomo, hanyuma tubone indangakinyazina yitwa ki, ndetse n'igicumbi o. Igicumbi cyayo ni o nk'uko twabibonye. Hanyuma bimeze bite aha ngaha ko ndeba twari dufite igihekane cya cya, none tukaba aha ngaha tutakiri kukibona, bimeze bite? Reka twihute turebe amategeko. Aha ngaha harimo amategeko abiri ugomba kumenya. Irya mbere ni uko i irahinduka ya, kubera iki? Kubera ko iri imbere y'inyajwi. I ihinduka ya iyo iri imbere y'inyajwi. Wibuke iyo twandika ikimenyetso kivuga inyajwi mu mategeko y'igenamajwi twandika j nkuru. Iyo wanditse j ntoya ntabwo uba uvuze inyajwi, ahubwo uba uvuze j ukwiri. Reka turebe irindi tegeko. Niba iyi i imaze guhinduka ya, bivuze ko dufite noneho duhise tugira k na ya. Bigenda bite rero kugira ngo tubone cya? Bivuga ko k na ya bihinduka cya mu myandikire cyangwa se mu nyandiko. K na ya ihinduka cya ryari? Mu nyandiko cyangwa se mu myandikire. Ngayo nguko ngiri tegeko. Aya niyo mategeko ugomba kumenya kuri iki kinyazina. Twihute turebe urundi rugero. Aho hantu hatatse neza. Aho hantu hatatse neza. Aho niba wabonye aho aricyo kinyazina nyereka, wamaze kugisobanukirwa neza. Reka dusesengure turebe. Kuvuga ngo dufite ijambo aho nk'uko mubibona, ubwo bivuze ko ari a aho, a y'indomo, tukagira h indangakinyazina ndetse n'igicumbi o. Itegeko riza rivuga ko iyi a niyo tugiye gukuramo kuko ntiri mu ijambo twari dufite. Ubu bivuga ko a irahinduka iburizwamo kubera ko iri imbere y'iki? Y'inyajwi. Mwabibonye. Tujye ku rundi rugero. Uzangurire inka nk'iyo. Uzangurire inka nk'iyo. Niba wasanze ikinyazina nyereka hano ari iyo, uri mu nzira nziza. Reka twihute nacyo tugisesengure. Dufite ijambo "iyo", hanyuma tugiye gusesengura tubone ko i hari indomo, ndetse hari n'indi i y'indangakinyazina, ndetse n'igicumbi o. Bivuze ko tugiye gushaka ya, kuko mu turemajambo twacu ya ntayirimo, kandi mu ijambo dufiteho ngira ngo mwayibonye. Ubwo bivuze ko iyi i niyo igiye guhinduka ya. Biroroshye, turavuga ngo i izahinduka ya, kubera ko iri imbere y'iki? Y'inyajwi. I ihinduka ya iyo iri imbere y'inyajwi. Biroroshye, twihute. Reka tunyarukire ku cyiciro kindi gikurikiyeho, aricyo cya kane. Icyiciro cya kane cyo kigira uturemajambo tubiri gusa, ari two ndangakinyazina ndetse n'igicumbi. Reka twihute turebe ingero kugira ngo twe gukererwa. Iki kinyazina kigira uturemajambo tubiri nk'uko tumaze kubibona, nk'uko twabibonye kandi tugitangira kureba iki kinyazina, twasanze ko mu cyiciro cya kane tubonamo igicumbi cyitwa riya. Riya, niyo mpamvu biri buze koroha. Turebe urugero. Iriya migani yigisha tuyisubiremo. Iriya migani yigisha tuyisubiremo. Iriya, nimba wasanze aricyo kinyazina nyereka, wamaze kugisobanukirwa rwose, ahubwo reka twihute tugisesengure. Iriya. Hanyuma turi buze gusanga ko i ni indomo, hanyuma akandi kajambo kitwa riya ni agaki? Ni igicumbi. Nimba wamaze gusobanukirwa neza ko iki kinyazina nyereka cyo mu cyiciro cya kane kigira igicumbi cyitwa riya, nuko bimeze. Igicumbi cyacyo cyitwa riya, kugira ngo mwabibonye. Ahangaha nta tegeko turi buhabone, kuko nitwegeranya utu turemajambo utu ngutu ndahita nsubirana ijambo ryanjye nta kibuze, nta n'ikiyongereye. Icyo gihe nta tegeko riba rihari. Iyo barikubajije urasubiza uti nta tegeko rihari. Twihute ku rundi rugero. Utuma uriya mwana abinzanire. Uriya mwana, uriya, reka tugisesengure. Uriya, uriya, utuma uriya mwana abinzanire. Ubwo u ni indangakinyazina, hanyuma igicumbi ni riya. Biroroshye cyane. Iyo wamaze kumenya igicumbi icyo ari cyo, ibindi biba byoroshye. Ubona ko naho nta tegeko rihari, kuko duteranyije cyangwa se twegeranyije utu turemajambo twahita tugira ririya jambo uriya, nta kibuze nta n'ikiyongereye. Reka tujye ku rundi rugero. Nyigisha kubyina kuriya. Nyigisha kubyina kuriya. Nyigisha kubyina kuriya. Reka dusesengure. Tugiye gusesengura ijambo ryitwa kuriya. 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 Iyi ku ni indangakinyazina, hanyuma riya ni igiki? Ni igicumbi. Iriya ni igicumbi. Ntabwo bigoye. Iyo wamaze kumenya igicumbi icyo ari cyo, ukamara kumenya indangakinyazina icyo ari cyo, ukamara kumenya n'ibiranga icyo cyiciro cy'icyo kinyazina, biba byoroshye. Hari abanyeshuri rero bajya bakora amakosa, bamuha iki ngiki ugasanga ahise asubiza ngo ni ku, aha agashyiramo ri, hanyuma agashyiramo ya. Urabona ko ibi ngibi ni ikosa, kuko iki kinyazina kigira uturemajambo tungahe? Tubiri. Ni utuhe? Ndangakinyazina kandi n'igicumbi. Kandi igicumbi cyitwa riya, ntabwo ari ya. Kandi nta karemajambo k'indangakinyazina kitwa ri muri iki kinyazina, ntakabamo. Ubwo rero iki ngiki kiba gipfuye. Ntuzakore ikosa rero yo gusesengura iki kinyazina muri ubu buryo, ahubwo ikiri cyo ni ikihe? Ni iki ngiki. Twakomeza. Urugero rwa kane: kiriya cyayi ni icy'u Rwanda. Kiriya cyayi ni icy'u Rwanda. Kiriya cyayi ni icy'u Rwanda. Reka dusesengure. Kiriya cyayi ni icy'u Rwanda. Reka turebe intego ni iyihe, iroroshye nayo ni ki y'indangakinyazina n'igicumbi cyitwa riya nk'uko tumaze kubisobanukirwa. Aha naho nta tegeko rihari nk'uko muri kubibona. Reka twihute tujye ku cyiciro gikurikiyeho cya gatanu. Icyiciro cya gatanu rero cyo giteye gite? Iki cyiciro cy'ikinyazina nyereka nacyo kigira uturemajambo tungahe? Tubiri. Kandi nimba mwibuka uko twakize ubwashize, twasanze ko kigira igicumbi cyitwa rya. Igicumbi cy'iki kinyazina cyitwa rya. Ubwo akandi kaba gasigaye niko kaba kitwa ikinyazina, niko kaba kitwa indangakinyazina. Reka twihute turebe, nk'uko namaze kubabwira, kigira indangakinyazina ndetse n'iki n'igicumbi. Reka turebe ingero hanyuma dutangire tunasesengure. Iriya nyamaswa yari inkazi. Iriya nyamaswa yari inkazi. Irya nyamaswa yari inkazi. Irya nyamaswa yari inkazi. Reka dusesengure. Irya nyamaswa yari inkazi. Murabibona ko iri jambo nicyo kinyazina nyereka. Reka tugisesengure twihuse. I ni indangakinyazina, hanyuma rya ni iki? Ni igicumbi. Biroroshye cyane, upfa kuba wamenye ko icyo kinyazina kigira igicumbi rya. Aho kiva kikagera, icyo mu cyiciro cya gatanu igicumbi cyacyo ni rya. Hari umunyeshuri rero wambajije ati ese kutubwira ko iriya i ari indangakinyazina kandi tubona ari indomo? Ntabwo inyajwi zose zitwa indomo, biterwa n'ubwoko bw'ijambo. Biterwa n'ubwoko bw'ijambo. Indomo zihora zigomba kuba ari inyajwi, ariko inyajwi zose ntabwo ari indomo mu moko y'uturemajambo, ahubwo biterwa n'ubwoko bw'ijambo twasesenguye. Ako mugafate, ntabwo inyajwi yose ari indomo, nubwo indomo yo igomba kuba ari inyajwi. Yego, twagiye. Reka turebe urundi rugero. Urya muvugo wahimbye umuhanga. Urya muvugo wahimbye umuhanga. Urya muvugo wahimbye umuhanga. Ubwo ni u ndetse na rya y'iki y'igicumbi. Byamuvugo wahimbye umuhanga. Reka turebe urugero rwa gatatu twihute. Urugero rwa gatatu ruravuga ngo barya abana bafite umuco mwiza. Barya abana bafite umuco mwiza. Barya abana. Barya abana bafite umuco mwiza. Barya abana bafite umuco mwiza. Reka dusesengure, turasanga ko indangakinyazina ni ba, hanyuma igicumbi cyo ni rya nk'uko twabibonye. Mwabibonye, ntabwo bigoye. Reka tugende turebe urundi rugero rwa kane. Zirya ndirimbo zinyura abakambwe. Zirya ndirimbo zinyura abakambwe. Zirya ndirimbo zinyura abakambwe. Zirya ndirimbo zinyura abakambwe. Reka tunyaruke dusesengure kariya kajambo kitwa zirya. Zirya ndirimbo zigira zite? Zinyura abakambwe. Ubwo indangakinyazina ni zi, hanyuma igicumbi ni rya. Aha naho nta tegeko ry'igenamajwi rihari kubera ko utu turemajambo tutwegeranyije twabonamo ijambo ryacu uko ryari riri neza neza, nta kibuze nta n'ikiyongereye. Reka twihuse tujye ku cyiciro cya nyuma aricyo cya gatandatu. Iki cyiciro cya gatandatu cyo nacyo kigira intego igizwe n'uturemajambo tubiri ari two indangakinyazina ndetse n'igicumbi. Umwihariko w'iki kinyazina ni uko kigira igicumbi cyitwa a ifite ubutinde, a irandaga. Yego. Hanyuma twihuse rero, tumaze kubibona yuko igira indangakinyazina n'igicumbi mu turemajambo twacyo. Hanyuma reka turebe ingero twihuse kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Urugero rwa mbere, bwa bukwe bwari bwiza. Bwa bukwe bwari bwiza. Bwa bukwe bwari bwiza. Twihute rero, aha naho twitegereze neza kuko naho hagaragaramo amategeko y'igenamajwi. Reka dusesengure. Bwa bukwe bwari bwiza. Bwa bukwe, tugiye gusesengura iri jambo bwa. Ngira ngo muri kumva ko iri jwi rya a riratinda kandi rifite isaku nyejuru ku nyajwi ya mbere. Twihute. Ubwo indangakinyazina ni bu ndetse igicumbi cyo ni iki ngiki. Impamvu nanditse a ebyiri ni ukugira ngo ngaragaze ko ririya jwi riratinda. Ariko se nubwo ritinda, riratinda gutyo gusa cyangwa se hari aho ijwi rizamuka. Niyo mpamvu naho tugomba kuhagaragaza rimeze gutya rero. Ni ngo ijwi riteye ritya. Ni a ya mbere ifite isaku nyejuru, indi yo nta saku hejuru ifite. Ubwo twitegereje twabona ko mu ijambo twari dufite hari ibintu byiyongeyemo, niyo mpamvu tugiye kwitabaza itegeko kugira ngo tugaruke ku ijambo ryacu neza. Ku majwi ntimuze kuhatinda kuko ni amajwi nyine. Twagaragazaga amajwi, ntimuze kuvuga ngo a ngo imwe ngo irajya he indi irajya he, ni amajwi. Reka turebe uburyo turi bubone ahubwo iyi ngombajwi yacu yitwa wa turayikura hehe? Turavuga ko u ihinduka wa iyo iri imbere y'inyajwi. Iri tegeko Benshi murarizi cyane, riboneka henshi mu magambo y'Ikinyarwanda. Reka twihute ku rundi rugero rukurikiyeho rwa kabiri. Urugero rwa kabiri, reka tujye ku rwa gatatu kuko rwa kabiri ndabona naribeshye ndwandika kabiri. Reka turebe uru nguru. Bya bishyimbo bireze. Bya bishyimbo bireze. Hanyuma ikinyazina nyereka cyacu ni bya bishyimbo. Bya ikinyazina nyereka, bishyimbo bireze. Reka twihute dusesengure turebe. Tugiye gusesengura ijambo bya. Ubwo dufite indangakinyazina yitwa bi, tukagira n'igicumbi a, nk'uko twamaze kubibona aha ngaha. Iki cyiciro cya gatandatu kigira igicumbi a. Itegeko ni irihe rero? Itegeko ni irirazanamo ya, kuko niyo twabuze, ahubwo twigirira i. Ubwo bivuze ko i rero iri buhinduke ya ryari iri imbere y'iki? Y'inyajwi. Bw'iri tegeko. Tujye ku rugero rero rukurikiyeho, ari rwo rwa gatatu. Urugero rwa gatatu. Cya giti cyarumye. Cya giti cyarumye. Reka twihute dusesengure ririya jambo cya, kuko nicyo kinyazina nyereka kiri hariya. Turagisesengura dute rero? Turasanga ko harimo ki y'indangakinyazina, tukagiramo na a y'igicumbi a. Hanyuma itegeko ni irihe? Aha naho mwitegereje neza turi bubonemo amategeko abiri. Irya mbere ni iriduha ya, bivuga ko i ihinduka ya iyo iri imbere y'iki? Y'inyajwi. Hanyuma tumaze kugira ya, ubwo nituyisimbuza iyi i yacu iri hano, turi bugire ka na ya, aribyo bihinduka cya hehe? Mu nyandiko. Mu nyandiko cyangwa se mu myandikire. Mu nyandiko cyangwa se mu myandikire. Ngayo nguko, ngaya amategeko agaragara muri iki kinyazina. Reka tunyarukire ku rugero rwa nyuma, ari rwo rwa kane. Ruravuga ruti ha hantu hari hatatse neza. Ha hantu hari hatatse neza. Ikinyazina nyereka dore ngiki. Ha hantu hari hatatse neza. Twihute dusesengure, hanyuma ha hantu hari hatatse neza. Ubwo ni ha y'indangakinyazina ndetse na a ifite iki? Ubutinde n'isaku hejuru hariya. Murabona ko ndamutse negeranyije turutse mu majambo twanjye, nagira za a ebyiri mu ijambo, kandi mu by'ukuri nari mfite a imwe. Niyo mpamvu imwe igiye kuvamo hakurikijwe itegeko rigira riti a iburizwamo iyo iri imbere y'inyajwi. A ihinduka iburizwamo ryari? Igihe iri imbere y'inyajwi. Ngayo nguko rero, ngizi intego z'ikinyazina nyereka mu byiciro byose uko ari bingahe, uko ari bitandatu. Mwabibonye? Aho mwagize ikibazo munyandikire muri comment. Mwakoze gukurikira iyi video, tuzasubire ubutaha mu yindi video. Kugira ngo rero itazabacika, murakora subscribe niba ari ubwa mbere mukurikiye uyu muyoboro, mukore share, musangize bagenzi banyu n'inshuti zanyu, kandi munakande like. Ikindi mutange na comment hasi kugira ngo dukomeze kumenya ibyo mwifuza ko twazabagezaho muri video z'ubutaha. Ariko icyo nabasezeranira ni uko tuzareba ibinyazina byose bibaho mu Kinyarwanda, tukabireba tubivuye imuzi kandi tukanabisesengura. Kugira ngo utazacikanwa rero, kora subscribe. Niba ufite inshuti yawe, yisangize iyi video. Mwakoze, mwakoze, dusubire muri video y'ubutaha, mukomeze mugubwe neza, muhahe muronke, kandi mbifurije ibyiza byose mwifuza.